Abanyarwanda bose twahuye tumwe yuko bagomba kubahiriza amategeko n'amabwiriza agenga uburyo bwo kugenda mu mazi kuko amateka arahari ariko cyane cyane nabo batwara abantu cyangwa se ibyo bakora mu mazi byose bigengwa n'amategeko bagomba rero kubimenya bakayamenya bakumva ko kuyubahiriza buri mu nyungu zabo kubera ko ni kubwa umutekano wabo no kugira ngo nyine nayo mazi ni cyangwa se nibyo biyaga niyo migezi bungwabungwe kuko nayo ni ingirakamaro cyane. Ubundi ubwato butwara abantu cyangwa se bukora transport y'abantu hari ibintu bigomba kuba bwujuje. Icya mbere ni uko bukwiye kuba bufite nka moteri. Moteri ibutwara cyangwa se ituma bugenda igatwara n'abo bantu. Icya kabiri ni uko nyine bugenzurwa bakareba ko bwuje ibyangombwa byose urugero. Umubare w'abantu buzatwara ni bangahe kubera ko nabo bigomba gusuzuma. Icya gatatu urugero natanga rugomba kuba bufite ubwishingizi bw'abo bantu. Kugira ngo n'abantu nibanarohama bube byakurikiranwa neza n'ubwishingizi bugira uruhare mu kuba bwatanga indishyi ku bantu baburimo. Ikindi ni uko hagomba kuba hari ibyangombwa bufite nk'amajiri. Byumvikane yuko batwara abantu hari ibyangombwa bigomba kuba bwujuje ibyo byangombwa byose bijyanye n'umutekano cyangwa se na safety kugomba kuba hari nk'ayo majiri y'abantu batwara. Ikindi ni uko ibyo byose bikora hari ahantu bwemerewe kunyura ibyo bita waterways ni ahantu burya mu migezi cyangwa se mu biyaga ubwato buba bufite aho bugomba kunyura ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukunyura ahantu ari hose bugomba kunyura. Urumva rero hari ibyangombwa dukorana na RURA kugira ngo nyine ibyo byangombwa hari amabwiriza abigenga bari abana rero uburyo baguye hariya n'uburyo barohamye nyuma imirambo yabo ikaza kuvanwa mu mazi n'ishami rishinzwe nyine ubutabazi bwo mu mazi cyangwa se rishinzwe umutekano wo mu mazi rya polisi ngira ngo byo mwarabyumviye mwarabibonye ntabwo buriya bwato bwari bukwiye kuba bagenwa bariya abana n'amatafari yavugwaga ntabwo biriya byari byemewe. Buriya bwato rero mu by'ukuri bwo kugashya ubundi n'ubw'umuntu ku giti cye ariko nabwo ugomba kuvuga utu bwato se koko bukwiye kuba butwara umuntu hari ibyo bwujuje. Buri gihe iyo uri mu mazi uri mu bwato ukwiye kuba ufite iriya jire kuko iriya jire ni ingirakamaro cyane. Ishobora gutuma utarohama ariko noneho n'iyo bibayeho ushobora burigira n'ifirimbi ubundi ugomba kuba ufite ifirimbi ku buryo ugiye no mu mazi hatagaragara nka nijoro ushobora kuvuza ifirimbi abantu bakumva aho uri. Iriya jire ni ingirakamaro nubwo abantu batabyitaho cyane usanga mu by'ukuri polisi igenda hirya no hino ikora patrouille mu mazi y'abo bantu bagafata ubwo bwato ubwo bw'ibiti ubwo bw'ikibura bakora ibitemewe n'amategeko ariko bagomba kubyumva ko biri mu nyungu zabo. Buriya ikintu gihenze cyane ni ubuzima ntabwo ari jiri cyangwa n'ikindi kintu ni ngombwa rero ko bagomba kuba bazifite. Polisi igira inomero tuyikomunika buri munsi igira inomero cyangwa se umubare uhamagara telefone uhamagara ntiwishyure 110. Iriya telefone rero iyo uhamagaye polisi ihita itabara kuko dufite abapolisi hirya no hino ku biyaga bitandukanye ku buryo naho tutari tumenye uko bigenda tukamenya n'uburyo tuhagera ariko iriya nomero abaturarwanda bose bagomba kumenya ko inomero telefoni 110 bagomba kumva ko ari ngombwa cyane bakaba barayizi ikibazo cyabera mu mazi bakagira bakabahamagara polisi kuko uramutse utwaye nyine abantu mu buryo butemewe n'amategeko ushobora gucibwa amande. Icyo ni kimwe cya kabiri ushobora kwamburwa license yawe lisansi yawe yo gutwara abantu urumva ko nacyo ari ikibazo gikomeye kandi wari wabishyuyemo amafaranga. Ubwo bwato butuje ibyangombwa bushobora guhagarikwa ntibwongere gusubira mu mazi. Urumva rero ingaruka nyine iyo wabishyizemo amafaranga ugatangira kubikora ntubyuzuze urumva ingaruka ushobora no kubihomberamo. Ibyo rero abantu bagomba kubimenya n'ibindi ubwo ntabwo tubavuze none uko abantu bapfuye cyangwa utuje ibyangombwa ushobora no gukurikirana no kuba n'abo bantu bagize bitabye Imana kubera ko tuzi ibyangombwa. Ntekereza rero ko abantu buriya igikuru cyose cyangwa icyangombwa cyose kiba gikenewe ni uko bumva ibisabwa kugira ngo ukore ikintu runaka kandi bakabyubahiriza kugira ngo ujye kubagiraho ingaruka.